boy Jazzy Nova Ken. Yo, rujim pa na te wajen. Digani rugaju. Press food. Yo. Uyu munsi ni umwaku n'agahinda kenshi ntabwo ntinda kandi ubu nagiye iyi wikendi narababaye birenze bitavugwa kuva yatangira sindaryama kubera ibintu Jazzy naboneyemo abafana ba football mwese ndabasuhuza ntangiriye ipodo mudabyibuka apedi yateye mace hano kuri stade y'Inyamirambo ngira ngo byibuza iziheruka nubwo yazitsinzwe iraza gutsinda nabwo biranga aperu datsindwa AS Kigali gukubita kimwe agahinda kaba kandenze umutima ako nkubwira naka kabiri kanjye kukambere mere kuwa gatanu adisenare wadampabaje wakipe ugiye kuzatuma nsendera urimo ndatsindwa agahinda kakanyica buri munsi niwisubiraho uko bwije uko bukeye uraje inyuma wowe na peri misubireho aho mugeze mwaradambiranye ibintu byanyu byose ni ugutubabaza gusa iyi mitima mwaragishenguye the ganazi ni wowe ndiho ngenda gufana adikunda mbabaza iminwa yanyu yo yabarenze transferi za buri munsi abakinnyi muvuga ntabo tubona Perisici adi hehe ko mwamuvuze mugatangaza uyu munsi hadabudi minsi bidi ngo bidangire kuguda bakinnyi ubujajwa bwo ni bwinshi cyane utubeshya Carrasco abakinnyi bo James Rodriguez bari hehe ko nje ntabo mbona Suwalezi Makodewusi abo bose bidangirira mu munwa wakipewe uteye agahinda Arsenal njura mpabaza ikipe ya gatandatu hano ku isi muzifite ibiceri byinshi birenze ariko ugasanga itarimo iragura na ya Ozil yo kumuhemba twayabuze agiye kuducika turababaje duteye agahinda Visit Rwanda muri kudusebya amafaranga tubaha ni menshi ariko sinzi ahantu muyadunda ibifu byanyu umwe muyiyoboda niho murunda abafana twe agahinda kagiye kutwicira hano mu bikari yo Arsenal mana we nje ndababaye nsigaye mbura nicyo nabirenzaho nta muntu utakinsinda buri kipe ningikoreraho tize uyu mwaku na ku mwaku iyi weekend ntago ngiye byampiriye reba misi wanjye nakunze fo Josiane jo mise neza ntiwaditwaye umwaku wanjye wakomeje kuza ni nayo mpamvu iyi ndirimbo ariyo mbituye Radio 1 342 Jazzy Nova Kene rujimba natewe jene papa Jazzy digani dukashu yeah yo uyu mwaku udadenze